ngamaranga mutima ye ni menshi niyo mpamvu yantumye ngo nkubwire ngo yarazi ukwezi ntiyarazi izuba yarimenye ubwo yakubonye ngo yarakubonye agira amazinda ngo yewe yibagiwe niyajya aho ugatangira kurota agatoki ku kandi mwicaranye yantumye ngo nkubwire kagukunda aka karirimbo ndirimba nakawe mu bibi no mu byiza zagukunda agufite ku mpembero z'umutima yantumye ngo nkubwire kagukunda aka karirimbo ndirimba nakawe mu bibi no mu byiza zagukunda akufite ku mpembero z'umutima ndirimbo ni yantumye yantumye ya King James ndirimbo nziza cyane hano mu kuyitangira ihera mu kazu ka gatandatu bara uhereye aho washyize kapo cyangwa niba nta na kapo akazu ka gatandatu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi ahubwo aka karindwi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi akazu ka karindwi noneho utangira usa n'ukora agasoro ngira ngo wabibonye utu tuntu tw'uturongo turimo ahangaha ni muri majero ubundi kuri nek aha hari utuntu tw'utumenyetso niho dukoresha cyane aha hari utumenyetso niho ndi gucuranga reba neza ariko nkacuranga umurya wo hasi gusa ujya kuri do re sol noneho akantu kazamo mu gucuranga amanota yose uri bucuranga ni aka kantu umurya wa kabiri ukawucuranga ukawuzima ni gutya ugacuranga n'uwo hejuru ni indirimbo rero irimo amanota sol do re na mi mineri hamwe urabanza ugacuranga uva kuri sol ugashyiramo kano kantu ukajya kuri do ukagaruka kuri mi nayo ugashyiramo na kano kantu
Ngohama utangira kuririmba noneho ugeze kuri Tom. Ngohamaranga mutima ye ni menshi. Niyo mpamvu yantumye ngo nkubwire. Ngo yarazi ukwezi ntiyarazi izuba. Ubanza gucuranga do ukabona kuririmba. Yarimenye ubwo yakurose. Ngo yarakubonye agira amazinda. Ngo yewe yibagiwe ntiyajya. Ahubwo atangira kurota. Agatoki ku kandi mwicaranye. Yantumye ngo nkubwire kagukunda. Aka karirimbo ndirimba nakawe. Kuri rafureyo ntushaka ujye ugaruka kuri soro gusa. Yantumye ngo nkubwire kagukunda. Mino yishyiremo. Aka karirimbo ndirimba nakawe. Mubibi no mubyiza zagukunda. Agufite ku mpembero z'umutima. Usubiramo. Wowe intege zigiye n'isura. Utwaye urundi ruhande. Wuje ubunyarwanda kazi ku maso. Ndagukunda atazi neza. Ngo namubavu mubumurira nkawe. Umwami kazi uyobora nituze. Ngiya kubonye ibibi birahunga. Ngo na jambo ryasobanura uriwe. Yantumye ngo nkubwire kagukunda. Aka karirimbo ndirimba nakawe. Mu bibi no mu byiza zagukunda. Agufite ku mpembero z'umutima. Yeah. Yantumye. Pareke Patrick YouTube channel. Subscribing, liking, commenting na sharing. Kapo yariri mu kazu ka kabiri ubyibuke. Niho nayicurangiye. Ushatse wayizamura cyangwa ukanayimanura cyangwa ukanayikuraho. Upfa kubara utu tuzu ukamenya ngo nahereye mu ka karindwi nza mu ka gatanu ngaruka mu ka gatatu. Aka karindwi, aka gatanu, aka gatatu. Utu ngutu niho ka kantu kameze nk'aka intro kakasoro. Niho gacurangirwa. Nibyo rero ni Pareke Patrick, subscribing, liking, commenting, sharing, ubisangize abantu bose, twaguke, twese tugire ubumenyi kuri iki cyuma. So, ciao ciao, turi kumwe.